Kaze mwene data muri kumwe na Apotre Rwema ndamiye kibibi ndagira ngo usabe ukande subscribe niba utari wabikora kugira ngo uzajye ubona ibiganiro dutanga buri cumweru Imana iguhereza umugisha uryohegwe n'ibiganiro bikurikira Amagambo tugiye kuganira numvaga rwose mpaswa umutima kugira ngo inze kuza kuba kuyaganira ni menshi cyane ariko Imana iramfasha kugira ngo tubashe kuyasamarizinga mu magambo magufi muyumve mufashwe namwe tugize iminsi twiga amagambo y'inkingi zahagarika umukristo navyo tubirebera mu gukiranuka zina ry'Imana rihabwa icubahiro ndimo ndatanga samari buke twavuze kuko ikintu ca mbere umukristo agomba kugira nuko agomba kwakira Yesu Kristo mu buzima bwiwe ico nkivuyeho turavuga ngo ica kabiri umukristo agomba kugira nuko agomba gukura Mukristo agomba gukura tuvuga ibintu byinshi bijanye no gukura ku mukristo. Ica gatatu twatinzeho cyane twavuze ko umukristo agomba guhinduka umwigishwa wa Yesu Kristo. Ndaza kuvuga nitonze hari igihe umuntu azaneze gukavugira hejuru cyane wenda abantu ntibagukurikire neza ariko ndagerageza kuvuga nitonze kuko hari inyigisho mpanumva zikomeye cyane Imana ishaka kuko tuganira kuri iki cya gatatu cyo kuba umwigishwa wa Yesu Kristo twavuze ibintu byinshi cyane hari buze gusubiramo hari kimwe navuga ngo dusa naho twari tutararangiza ndaza kugisimbukaho gatoya ndakivugaho utuntu duke cyane twavuze kuko umwigishwa wa Yesu Kristo agomba kuba ari umuntu ubana n'abandi neza tuvuga byinshi cyane bijanye no kubana n'abandi neza kubamenya kumenya umuntu wari we kumenya aho ububi bw'umuntu buturuka ndetse agace twasize numva kuko Imana nidushoboza tugarutse tuzakavugaho cyane ni ibivuga ngo ese none se ko abari wa mubi kandi ububi tuzi ko buva kwa Satani njewe nawe uruhare dufite mu buzima bwa wa muntu twita kuko ari mubi nuruhe Mbere yuko aho twasimbuka ndagira ngo mbabwire ni byinshi cyane tuzabisoma ni muri Matayo 24 icyo gihe nitubigeraho ntimutekereze kuko nabyibagiwe nzabyigishaho ariko ndashaka kugira ngo turimo turasiganirwa no gushira ku mwaka mbere yuko tuzinjira mu wundi mwaka tuzarangiza ibi ngibi nagira ngo mvugeho cyane kuri iki kintu cya gatatu cyo kuba umwigishwa wa Yesu Kristo Imana ihabwa icyubahiro rero kimwe muri ibyo tugomba gukora nuko twebwe turi igisubizo cyaca kibazo kigaragara kuri mugenzi wacu ariko ibyo sibyo ngiye kwigisha uyu munsi wa none ahubwo ndashaka kugira ngo tuje muri Timoteo haravuga neza ku mwigisho kuko nashatse kugira ngo noneho tuvuge ikintu kitari element imwe ahubwo tuvuge ikintu kigazutse cyane kubijanye no kuba umwigishwa wa Yesu Kristo tuvuge ikintu kigazutse cyane shaka kugira ngo tuze gutaha twese ahangaha duteraniye twacakiriye twakimenya inyota yacu y'aya magambo tujya dutegura ni ukugira ngo tuze tuva ku ntambwe imwe kwinjire ku yindi ntambwe Timoteo wa kabiri ibice ni bibiri umurongo waho wa mbere turagera ku murongo wa karindwi dufite inyota nyinshi cyane n'umutwaro yuko Imana ishaka kuko dukura kitorero tukava mu bintu by'amarangamutima ahubwo tukinjira mu gukura nyako bene da uramutse ukoze ikintu runaka ugomba kugikora ukandagira mu mazi agirwa no kuyinjiramo nyine wese uwinjira mu bukristo yinjire mu bukristo rwose yinjire uhagarara ku nkombe naveho nareke nanone mfite amagambo menshi cyo tuma mama mwumva ashobora kuyavuga mukumva ntahasobanuka ariko pa muri Timoteo wa kabiri ibice ni bibiri umurongo wa mbere tugeze ku wa karindwi aya ni amagambo Pawulo yari arimo abwira Timoteo umwana wiwe mu mwuka amubwira amagambo ngiye kubabwira kandi umwuka w'Imana ahaya kubwira nawe uyu munsi wa none alo Timoteo hari hose uhasimbuze wowe aho wumva havuze Timoteo uhasimbuze wowe
amagambo wumva Pawulo ahaye avuga uyasimbuza ijwi ry'Imana rihaye ri kuvugaho wewe ku giti cyawe. Nuko rero mwana wanje ukomerere mu buntu bubonegwa muri Kristo Yesu. Ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyeshe abantu bo kwizegwa bazashobora kubyigisha abandi. Ibyo twakwigisha abandi, ibyo twakwiga tugomba kubasha kubyigisha nabandi nabo. Ati rero ibyo wanyumvanye, ibyo mpaye kwigisha, ugende ugira ubushobozi bwo kuzabyigisha abandi. Iri torero turashaka kugira ngo titugira aba spectator abantu baza gusa kureba, ahubwo tugira abantu bazajye bamenya ijambo bakanasohoka bakaryigisha nabandi. Kuri gatatu, uje ufatanya nanje kwihanganira imibabaro kuko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Ntawaba umusirikare kandi ngo yishire mu by'ubu bugingo ngo abe akinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu mikino ntahabwa igihembo keretse arushanijwe nk'uko bitegetswe. Umuhinzi uhinga niwe ukwiriye kubanza kwenda ku mbuto. Zirikana ibyo mvuze kuko umwami wacu azaguha ubwenge muri byose. Amen. Amen. Hari ibintu bitatu rero twumvise muri aya magambo Pawulo yaganiriye na Timoteo, nawe ngira ngo uyu mwanya ubashe kubifata. Yavuze ibintu bitatu. Yaramubwiye ngo umere nk'umusirikare. Amen. Amen. Muri kunkurikira, arongera aravuga ngo umere nk'umusportif cyangwa umuathlete mu Cyongereza. Arongera aravuga ati umere nk'umuhinzi. Ndagira ngo abari hari mu buhanga bw'ibyuma, hari ifoto nabahaye bagiye gushira hano kuri screen y'umusirikare. Amaze mbabaze ikibazo kimwe mumbwire. Baza kuza guprojecta. Ati rero tukamere ntawaba umusirikare ngo yishire mu by'ubu bugingo ngo abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Simbizi nimba hari abantu babaye mu gisirikare hano, ariko nubwo twese twicaye aha turi abasivile, ariko nzi neza kuko abasirikare tubazi. Murareba umusirikare uri hariya, ndagira ngo kwibukiranye mu bitekerezo byacu twese. Umuntu w'umusirikare ni katandukaniyeho n'umusivile. Yaramubwiye ngo ntukabe, donc ntawaba umusirikare kandi ngo yishire mu by'ubu bugingo, ntawaba umusirikare ngo witware nk'umusivile. Hari ibintu byinshi byakubaho uramutse ukoze icyo kintu. Umusirikare tureba ahangaha cyangwa aba basirikare, hari ibintu byinshi bibatandukanyije n'uko twebwe tumeze. Iyo umwitegereje ubona yambaye uniforme, wamureba gutyo ukamumenya ngo uyu nguyu ni umusirikare. Umusirikare iyo umurebye uhita umenya ati uyu nguyu azi kurasa kabisa, kandi azayitwaza n'imbunde azayigenda naho agiye hose. Umusirikare uyu nguyu uhari urebe aba afite abakamanda bamwereka ibyo agomba gukora, kandi nta hantu nabonye haba discipline nko mu gisirikare bikurikiranye. Njewe sinamubaye, sinigeze negera naho bazaba bibera. Nza nibuka hantu hamwe tukiri abana batoya twakoze nyine ibintu by'intuza ngo tugiye kujamo, baratureba mabo mwebwe muri abana dusubirayo. Noneho umusirikare bazabamubwira bagira discipline cyane, bazabavuga ijambo bavuze ryose kamuvuga ngo yesa. Tabyabindi abana b'ubu ngubu sigaye ubaza umwana Jonathan wanje imyaka 6 ukamubwira ati kora iki ngiki ngo why. Nta musirikare uzuvuga why. Umusirikare azamubwira turerekera ahangaha akavuga ngo yesa. Naho bavuze ngo barazana ibitekerezo bitandukanye, ntaho intambara nibira bihugu nyine muri mukubona byabayemo intambara zaza zishira, nuko nta discipline izi haba mu bantu ngo bagire umurongo umwe bagomba kugendamo. Aba basirikare bahora mu myitozo, bahora mu mafunzo babahaye biga. Muzamwibaza ko abasirikare bo muri iki gihugu cya Canada, ko nta ntambara duteze ngo izaturuka muri Amerika, se nico gihugu cyonyine duhana na cy'umupaka. Ariko bahora ku myitozo, ku manywa na ninjoro, bakora za mucaka mucaka bagakora ibindi kugira ngo bahore biteguye.
umusirikare ntazapfa gusinzira uko abonye ngo yamasinzira n'imbunda ifate gutya boza bakayimwaka bakamurasa akagwaho ngaho. Ngaho wibaze nibiki muzamukora nk'abasivile uha utekereza ko abasirikare batokora. Ntabwo umusanga ngo umusange nko muri mora afite nk'imbunda hayakina nayo wamutekereza nk'uyu nguyu ngo wamusanga muri mora hakina n'imbunde ahayitwara uko ashaka. Yatera ikibazo. Cyo musanga yikoreye ibingibi ngo usange yicaye muri team hotoni ngo ubone ameze ukundi kuntu uko ariko kose. Tiyivanga n'abantu afite abavugana nabo n'abatavugana nabo. Paulo rero abwira Timoteo aramubwira ati wewe uri umusirikare wa Kristo. Uri umusirikare wa Kristo. Hari intambara ugomba kubuzoza urwana. Nico gituma Paulo yabivuze ku mpera y'umurimo wiwe aravuga ati narwanye intambara nziza ndinda kwizera kwanje ico mbikiwe n'ikamba nzabona mu ijuru. Turi abasirikare ba Kristo. Abwira Timoteo rero ati ico nico nifuza kugomba kumera nk'umusirikare tuwivange n'ibintu byahangaha muri nosi. Reka nkubaze mwene da twicaye ahangaha. Uri umwigishwa wa Yesu Kristo. Zana ibitekerezo byawe. Uhumirisha amaso y'umutima wawe urebe uyu muntu Paulo ahaye avuga. Urebe ubuzima Paulo ahaye describing ahaye ashaka kugaragaza numara ubugereranye n'ubuzima ubayeho. Aba bantu zirambunde bafite ntabwo ari imirimbo ntabwo ari zo kumanika mu nzu nizo kwica. Kandi hari intambara irari imbere nayihaye ibasanga. Njewe narasheho n'imbunde. Igihe nagiye muri Amerika bo bazakinisha imbunde cyane ngo nshike barantwara barambira ngo baje ngo kuri shooting range. Mbega ikintu giteye ubwoba. Abasirikare njewe ndabemera. Narayifashe ireba biriya ariko ntazaramba numva ubwoba kandi ari njewe uyifashe nta n'intambara yabaye. Ikintu gikomeye. Ariko wicare none uhagaze utya. N'intambara nayo iturutse iriya. Nimba uri umusirikare wa Kristo bisobanura kuko hari intambara imbere yawe. Bisobanura kuko Satani ari hariya. Uri ku rugamba. Uhagaze ku rugamba uruhagaze hute. Urarwana koko. Urumva koko witwaje intwaro zose umusirikare agomba kwitwaza. Ntaho muzi Paulo yavuze avuga n'ibyo umusirikare agomba kuba yitwaje. Avuga ibyo umukristo agomba kuba yitwaje ijambo. Hari n'ahandi yavuze mu Efeso 6:10 kugeza kuri 19 avuga intambara turwana nazo. Arimo abwira abi Efeso ntimurangare muri mu ntambara mufite intambara murimo murarwana. Nongere nkugarure kuri ya image mwene da. Uri umusirikare. Uribona koko nk'umusirikare. Uribona wuzuye. Umusirikare utujuje ibi byose tuvuga ingaruka ziwe mubona ni izihe. Yisinziriye aho ngaho ku rugamba hari ijambo sinzi niba mwese murizi bazabita ngo ni ugutekwa bo gutwara amateka kandi gutwarwa amateka numva byibabaje yewe. Wenda keretse bakanakurasa byibura uhawigwanaho ariko kuja kwicura wari uryamye ukabona bagufashe imbunda hejuru bakakujana icyo bashaka nicyo bari bugukorere. Abantu biyandikisha mu gisirikare kuza mu gakiza ukavuga uti uyu munsi mpaye ubuzima bwanje Kristo ndiyandikishije. Hari byinshi abagomba gukurikiza kugira ngo yubahirize. Niho Paulo ahangaha yabwiraga Timoteo kugira ngo wubahirize uwakwanditse hari uburyo ugomba kugira gute ugomba kwitwara. Izi si information mpambaha ngo bibe ubumenyi ahubwo ni ikigereranyo ugomba gushyira ku buzima bwawe ukavuga uti mpagaze hehe k'umusirikare wa Kristo. Kuko inzira turimo ni urugamba ruzanesha abarwanya. Nimba waraje mu gakiza utekereza ngo ni fete ndagira ngo umenyeshe ko ijambo ry'Imana atari ko rivuze. Ijambo ry'Imana ravuga ngo turi ku rugamba. N'umuririmbyi yarabiririmbye kenshi turi ku rugamba. Urahagaze uhagaze ute? Niba uri umwigishwa wa Yesu Kristo uba umusirikare rwose wuzuye. Reba ubuzima bwawe tuze kurangiza ino serivisi uwayivuga uti Mana ndashaka kugira ngo nuzure.
umusirikare wuzuye azatera ishema uzumureba ukabona ameze neza aremye arahagaze arakomeye ameze neza pe babandi nyine bibigwara hariho bamwe bazakunda gushira kuri za WhatsApp wamureba yasinziriye wenda ameze nk'uku cangwa n'umubiri wese nzi ukuntu ateye nawe uzamareba mukamubashira kuri za status bya musetsa abantu kubera kuko atuzuye adakwiriye atameze uko agomba kumera umusirikare akora training yitegura kuko azahura n'intambara discipline nicyo kintu kimuranga ahora yiteguye buri gihe kandi atandukanye n'umusevire hanyuma Paul aravuga ati dore ukundi ugomba kumera yewe Timoteo nawe nkubwire simbuza izina ryawe atuzamere nk'umu athlete nk'umuntu uri muri mwirushanwa badushirireho ifoto ngiyo yahageze nimba warigeze kureba aba athlete n'ibyo bazabakora abantu bahaye bitoza hariya tuvuge ku rugero barimo barahaguruka ahangaha kuri ko barahaguruka hano kuri ahangaha ku rusengero irushanwa ni ukugera kuri 50th street ese baguhemba utagezeyo habe n'ubwo wovudukute udashitse aho bazabahembera nta gihembo cya kugeraho Paulo nabo niko yabwiye Timoteo umuntu uri muri ino atlete amwereka ibintu byinshi bakora baritegura bakora imyitozo myinshi cyane kandi uraza kuyungura toza rya kuri McDonald's buri munsi kubera kuko niza rya arabitekereza akavuga ati jewe ndi umu atlete ibyo nza rya ni ibingiri kuko ntari ibingiri uzi wari wavyaho nk'umunyu uriyeho nk'umunyu uza uzumve uri umunyu nimba utari wabi nimba utari ubizi ubimenye ubunyine iyo uri umunyu ntugapime kwiruka umutima uza wihuta cyane kuruta uko warusanzwe ugenda umu atlete rero aba afite ibyarya njewe rimwe na rimwe nzangira amahirwe nkaja muri gym nkareba aba bantu bafite n'ibintu bimwe bazabamo agafata igicupa runaka akazamwa gutya hari ibintu bimwe bazabita ngo ni za powder za protein ari bugotomere kugira ngo agire imbaraga zituma abasha guterura biriya bintu karantabwo ari ako gati muhamureba hirya yaho hariho nk'ibiri ijana ku ruhande no ku rundi ruhande hari ibiri ijana nigeze guterura icumi na zitanu n'amaboko abiri gutya ngo ntahe habe n'ikaramu sinaza mbasha kuyifata jimu nzanyijamo nakora nk'ukwezi kose mbaye ngenda buri munsi hama numva nyine fitness yagarutse nkava kuri dutanu nkaja ku icumi nkava ku icumi nkaja kuri cumi na dutanu naherutse none mpanka bakaba kuri makumyabiri n'utundi gutyo ariko ubu nyine iyi minsi tumaze barakinze tudaheruka wosubira nk'uko wamusubira iriya kugira ngo azahora ari fit azahozaho agakomeza akora ibyo agomba gukora iyo ahaye asiganwa aza asiganwa agomba kugera hahandi gusiganirwa kurangirira ntiwaza agera kuko agarukiye nzira biba byashize biba byarangiye nagerageje gusoma nshaka kuvuga ngo se aya magambo Paulo yarahaye abwira Timoteo ngo ni ibingibi ugomba gukurikiza ndagerageza kureba ndavuga ati se mu mategeko y'iwabo ni gute yari ameze kugira ngo ube wujuje kugira ngo winjire mu marushanwa ubwo bushakashatsi bwanyeretse ibintu bitatu uwo muntu agomba kuba yujuje buravuga ngo agomba kuba ari umuntu wavukiye aho muri icyo gihugu kugira ngo wemererwe kuja muri ayo marushanwa icya kabiri ngo agomba kurahira kandi akerekana ibimenyetso by'uko amaze amezi icumi ahaye yitoza kuba umu atlete icya gatatu agomba kugira amategeko runaka agomba kuba yubahiriza muhaye mwiruka n'umuntu naza mbona abantu bamwe sinzi niba namwe mwarigeze kubikina mugafata agati noneho mukaza muzunguruka gutya umwe akagasingiriza abahagaze kuri ruriya ruhande n'abandi bahagaze kuri ruriya ruhande noneho hakaba abana bamwe bagira nk'ubwenge bwo kugira nabi yabona wa wundi agiye kumucaho wo kuri rwa ruhande rundi akamubyiga akamusunikira nk'iriya hirya
baravugaga ngo wishitegeko vamo kuko hari itegeko rigomba kugenderwaho bavuze ngo gusiganwa no kuja 50th street warangiza wowe kaja kuri 118 uzoshika byo sanga nta n'umuntu kurindiyeyo kuko aho hayuja ni kuri 50th street niyo baba batangira ibihembo inzira ugomba kujamo niyo yateganijwe n'umurongo wa buri kintu cyose ngo mzitegereze ndetse numva biteye amatsiko cyane kuko Paul ntiyigisha imigani yose afa kuvuga ahubwo hari ikintu yabaga afite mu bitekerezo no mu mutima wiwe ashaka kugeraho ugomba kuba muri umwemeye igihugu ngo ahangaha hariho wavukiye natwe tuzatsinda arimo uru rugendo n'aya marushanwa turimo ariko twabanje gukizwa sico twavuze ngo kiza kibanza uhinduka umwemeye igihugu iyo dukijijwe tukakira Yesu Kristo tuzaduhindurirwa nationalite tukaba abandi ngo twembe twari abanyamahanga turabakure cyane duhindurirwa kwitwa abana b'Imana twarangiza tukarahira murazize zandahiro tuza turahira I have decided to follow you Jesus nararahiye ndavuga ngo ndagukurikira no matter what uko byagenda kose nzagukurikira wahunduri mu marushanwa azagenda akavuga ati uko byogenda nubwo bibabaje nubwo bikomeye wirutse kuri treadmill ukumva umutima urarushe umuntu umwe ari wadutrenga avuga ngo harya ubugeze ukumva urarushe ugomba guhagarara nigeze kwishura umutrena ataho niho ugomba gukomereza naho nakazange ndaje nyine niho cyane numva narushe kamandeka kubera nyine ugira ngo nongere nduhuke nongere ntangire ati nyine mushaka kugera kuco wifuza ugere harya haruhije ari gukomeza ndetse cyane shobora kuba ari amakuru gusa uhawumva ariko wumva ijambo ry'Imana kuruta amakuru ndimo mvuga irebe mwene da zamura ibitekerezo byawe urebe nimba gukurikira Yesu Kristo no kuba umwigishwa wa Yesu Kristo ari ukuba nk'umu athlete uhagaze ute uzi ukora siporo zingana gute sindi kuvuga ngo ejo muje kwiyandikisha muri gym uzi ukora siporo imeze ite uri kuri discipline imeze gute y'ubuzima bwawe urireba koko ukabona urahagaze nk'umu athlete uyiteguye kuzagera aho utsindira uri tayari kuvuga ngo abandi baryame we ugende uje muri gym uri tayari kuvuga ngo ubone bya bindi biryoshe mac and cheese none urangize uyireke uje kurya vegetables uri tayari kuvuga ngo abandi bagiye guhava ingambiance iyo ngiyo wa musore we ukavuga uti ibyo ngibyo tibihesha Imana icyubahiro jewe ndi ku murongo w'ubuzima bwanje bumeze butyo uri tayari kuvuga ngo iby'iyi si byose nabihinduye nk'ubusa kubw'uwo nkurikiye Yesu Kristo uri tayari kwishyiraho discipline ukavuga uti ngiye kwishyiraho discipline hari abantu bamaze kumenyera kuko ubukristu ngo bakavuga aya magambo gusa y'ubuntu ngo ugende gusa ngo Yesu Kristo yarakubabariye ngo ugende gusa uyu ni nduhaye uvuga ni intumwa ya Yesu Kristo wadutumweho antumwaho njewe nawe ariko arakubaza uyu munsi wa none uhagaze ute muri bahaye avuga ndahaye avuga ibindi byo kwibonekeza mu bantu ntahaye avuga ibindi aramubwira bwa buzima bw'indani ubuzima bwa gikristo n'ubw'indani bwa bundi abandi batazabareba gutandukanye n'uku tumeze aha ngaha nigeze kubona umuvuga butumwa ahabwiriza aza ahabwira abantu ndagira ngo ibyo ari byo byose nagerageje nimba ntanaberewe nagerageje kumva kuko nza nyine namba yuko nshaka kwambara none araza za yaberewe nkuko mpano mva ko mberewe barangize na abantu arababaza arababwira ate se ko murandeba mukabona meze gute ndaberewe abandi ati kabisa nawe yari yagerageje nyine ngo ageze aho ngaho akuramo ikote ngo baje gusanga basanga yambaye agashati akari gasigaye gusa ari kazima nakangaka kaha ngaho imbere naho inyuma hose ni ibishwanyagure cabantu babona nici Imana ibona Imana izibona imbere ikabona n'inyuma ahantu hose umeze ute mwene da uhagaze ute mu rugamba urimo mu kwiruka uhaye wiruka ijambo rya nyuma aravuga ati yewe Timoteo ndifuza kuko umera nk'umuhinzi ejo bundi iwanje hahinzwe karima k'ibishimbo ikintu camenyeshaga gusa
murabona nkazira n'imbuto ikintu cyamenyeshaga gusa kuko ari ntuzano n'ukwere ibintu bimeze ndetse bino byo biranagaragara n'inkimbuto ibindi ni nkagafu amwe atigenda umere kumuhinzi muzi ibintu biza biranga umuntu w'umuhinzi uzugira ngo ni mikinari mu gitaka naza mbona batantine hano baza kubara imba mu gitaka bakazagenda bagira icyo bagatereramo tuntu bakagira icyo bagatereramo tuntu bagira icyo bagatereramo tuntu ni umuntu w'umushango abantu babaye ahantu baza bahinga aza abona abandi bagiye guhinga yabareba yabitegereza akamaho n'asa n'abahaye bahuye akamayisigarira mu rugo kuko aza ashaka ibyeze ariko Timoteyo yaravuga ati umere nk'umuhinzi azagenda agatera imbuto icuya kikamurenga agahinga ahantu hakomeye agahinduranya igitaka icuya kikamurenga ariko nta kintu kigaragara n'amaso kwizera ko turakurikirana bene da kwizera ariko kubera kuko amaso y'uwahaye amwereka ngo umunsi umwe ibintu ushize muri iki gitaka bizavamo ibintu nzarya ese siko bimeze no mu gakiza baza batureba hano abantu batize bakavuga ko ibintu muba mu nibiki uzuke mu gitondo uje mu masengesho uvugane n'umu wibaza umuntu utizera imana we abonye uha usenga zageho none wasaze kuko the closest thing wakora kuvugana n'umuntu utahaye ubona ariko icyihisha abahanga bose bo ku isi imana yagihishuriye abafite kwizera twebwe abateranye ahangaha dushobora kugaragara nk'aho ntacyo tuhaye dukora ushobora kugaragara nk'aho bya bindi wigomwe byose byo bifatika ubirekeye ikindi kintu kidafatika utabasha kureba ariko ukabuzi ngo babandi batera bahaye barira ngo bazagira gute bazasarura bahaye bashima bahaye baseka ufite kwizera kungana gute mwene da cyangwa wemera gusa uko byeze wemera uko uhaye ubireba mu buzima bwawe uyu muzeyi imyaka sinarimbizi kwingana gutyo imyaka 27 ategereje kugira ngo Imana izamuhereze umwana agakomeza kizera nyabiro 17 agakomeza kizera mu bibazo unyuze ugakomeza ukizera Yobu yahuye n'intambara mu buzima bwiwe Satani aramutera abana biwe barapfa barashira ibintu yari atunze birapfa birashira kugeza n'igihe umugore we wamuhinduka nawe aramubwira tukiyo mana wipfire ariko yari afite kwizera kuri iri imbere aravuga ngo nubwo byose byonshiraho nzaguma nizere yandirimbo baza baturirimbisha ahangaha nzakomeza nizere Imana mfite amatsiko yo kureba mu mutima wanje nawe ugira amatsiko yo kureba mu mutima wawe ugereranyira ijambo ry'imana tumaze kumva n'ubuzima ubayeho mwene da tuve mu bintu byo gupfa kuvuga byo gushushanya byo kuvuga ibintu byo hejuru ariko tuje mu buzima bwimbitse uri umusirikare umeze ute uri umuatlete umeze ute uri umuhinzi umeze ute wirebe nurangiza ufata umugambi amanywa y'uyu munsi wa none uvuga uti ndashaka kuba ukwiriye ugize umurima wawe ukawutera warangiza kuwutera ukiyerekera ukagenda ntiwazasarura Imana itubabarire icampa ijambo ry'Imana amanywa y'uyu munsi wa none rikaba rizima ukarireba mu bitekerezo byawe ukavuga uti ntabwo ari byari byo kuvuga ngo pasiteri yaje yabwirije neza cyangwa nabi cyangwa hagati ariko ukavuga ati se niko Imana imbwiye amanywa y'uyu munsi wa none niko Imana ivuganye n'ubuzima bwanje ku manywa y'uyu munsi wa none tugiye kurangiza ntimurambikwe ndagira ngo dufate iminota nk'ibiri muhumirize amaze utangira utekereze mwene da kintu cyaba kiruta byose nuko wasohoka ahangaha uvuga uti fasha umugambi wo kuba umusirikare ukwiriye wa Yesu Kristo
icyo binsaba cyose kugira ngo imbe umusirikare ukwiriye uzakora kibyo wampamagaye yanyandikiye gukora ndi tayari ndiyemeje gukora ibisabwa byose nditanze imbere yawe nimba bivuze ngo ni amasengesho runaka ugomba kumara ugende uyakore nimba bivuze ngo ni inshuti runaka ugomba gutandukana nayo iyo uri gukura mu nzira ikwiriye ugende uyireke nimba ari ukwizera gukeya wari ufite ukumva nta kwizera kuri mu buzima bwawe ugire kwizera uyu munsi wa none sinkangwa n'igiti cyawe imana ntikangwa n'igiti cyawe waba uri umupasiteri waba uri umuririmbyi waba uri umudiyakoni ariko imana ikureba nk'umuntu uyu munsi wakwemera reka saba abarinzi nk'abangaye batambuke hano imbere ukavuga uti imana nditanze nta gahinda gahari mu buzima ko gukora ibintu biri hafi ubekite ko gukora ibintu ntubimareyo ntubirangizeyo ntushike ukagenda urugendo ntugere iyo ugomba kuja ukaba umusirikare wa feke ukaba umuntu ukaja muri siporo utayikora neza ngo uyitunganye ariko uyu mugoroba w'uyu munsi wa none ushobora kuvuga uti imana ndaje imbere yawe twambara intwaro zose zikwiriye abizera icyiza inkuru nziza ngufitiye mwene data amanywa y'uyu munsi wa none cyangwa umugoroba w'uyu munsi wa none nuko Yesu Kristo ahari kugira ngo agufashe ibyo utakwishoboza byose abigushoboza j'imbere y'Imana mwene data j'imbere y'Imana sasa ubuzima bwawe imbere y'Imana vuga uti Imana ndaje baturirimbisha akaririmbo kagufi amaze buri muntu wese aje imbere y'Imana nimba ari aho ugomba kwihana ibyaha runaka ubyihane imbere y'Imana Imana irakumva wa mwenda wari ukingirije aherahera ubwo Yesu Kristo yarangizaga ku musaraba wacitsemo nanje mbasha kuhigerera nawe ubasha kuhigerera amanywa y'umunsi wa none ubuzima bwawe bwohinduka ugahagarara ukwiriye kuba umwigishwa kuko Yesu Kristo abishaka mu buzima bwawe turagushimiye kubw'ijambo ryawe tugushimiye kubw'imitima yaryakiriye cyane cyane mwami kubw'imitima yafashe umwanzuro kugira ngo mwami udushoboze twese twumve ijambo ryawe rikomeze ryaguke muri twebwe cyane cyane mwami turihereze ikibanza kandi twemerere kugira ngo mwami tubashe gushobozwa nawe kuzura tugahinduka abahamya bakwiriye abigishwa wifuza nk'uko ijambo ryawe rivuga ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen urakoze kubana natwe niba utari wakora subscribe kanda ahangaha kugira ngo ibiganiro bindi tuzazana uzabashe kubibona imana ikugirire neza.